Igitondo cyiza kuri mwese, tugeze mu mpera z'umwaka, reka mbifurize ngo muzagire umwaka mushya muhire. Tugeze ku gitabo cy'itangira igice cya 48, mutwihanganire ku mbogamizi twagize mu buryo bwa tekinike. Kigizwe n'imirongo 22. Yakobo agiye gupfa, Yosefu amuzanira abahungu be bombi. Umurongo wa nyuma, hanyuma y'ibyo babwira Yosefu bati so ararwaye, ajyana n'abahungu be bombi Manase na Efurayimu. Umurongo wa kabiri, haza umuntu abwira Yakobo ati dore umwana wawe Yosefu araje. Isirayeli arihangana yicara ku rutara. Umurongo wa gatatu, Yakobo abwira Yosefu ati Imana ishobora byose yambonekereye i Luzi yo mu gihugu cy'i Kanani impa umugisha. Umurongo wa kane, irambwira iti dore nzakororotsa nkugwize, nguhindure iteraniro ry'amoko, kandi nzaha urubyaro rwawe ruzakurikiraho iki gihugu kibe gakondo yarwo iteka ryose. Umurongo wa gatanu, none abahungu bawe bombi wabyariye mu gihugu cya Egiputa ntaragusanga muri Egiputa ni abanjye. Efurayimu na Manase bazaba abanjye nka Rubeni na Simiyoni. Umurongo wa gatandatu, abandi bana wabyara hanyuma yabo bazaba abawe, mu iragwa ryabo bazitirirwa bene se. Umurongo wa karindwi, ku bwanjye ubwo navaga i Padani napfushirije Rasheli mu rugendo mu gihugu cy'i Kanani, twari dushigaje akarere tukagera Efurata, byarambabaje muhamba yo mu nzira ijya Efurata ariho Betelehemu. Umurongo wa munani, Isirayeli abona bene Yosefu aramubaza ati aba ni bande? 9, Yosefu asubiza se ati ni abana banjye Imana yampereye ino. Aramubwira ati ndakwinginze bazanaye mbasabire umugisha. Umurongo wa 10, kandi amaso ya Isirayeli yari abeshejwe ibirorirori n'ubusaza, ntiyashoboraga guhweza, arabamwegereza arabasoma arabahobera. 11, Isirayeli abwira Yosefu ati sinibwiraga yuko nzabona mu maso hawe ukundi, none Imana imweretse n'urubyaro rwawe. 12, Yosefu abakura hagati y'amavi ya se yikubita hasi yubamye, asabira Efurayimu na Manase umugisha. 13, Yosefu abajyana bombi arabamwegereza, afatisha Efurayimu ukuboko kwe kw'iburyo, amwegereza ukuboko kw'ibumoso kwa Isirayeli, afatisha Manase ukuboko kwe kw'ibumoso, amwegereza ukuboko kwa Isirayeli kw'iburyo. 14, Isirayeli arambura ukuboko kwe kw'iburyo, arambika ikiganza cyako ku mutwe wa Efurayimu umuhererezi, arambika ikiganza cye cy'ibumoso ku mutwe wa Manase, anyuranya amaboko ye abizi kuko Manase ari we wari imfura. 15, asabira Yosefu umugisha ati Imana iyo sogokuru Aburahamu na data Isaka bagenderaga imbere, Imana yantunze mu bugingo bwanjye bwose ikageza ubu. 16, marayika wancunguye mu bibi byose ihe aba bahungu umugisha, bitirirwa izina ryanjye n'irya sogokuru Aburahamu na data Isaka, bororoke babe benshi cyane mu isi. 17, Yosefu abonye yuko se arambitse ikiganza cye cy'iburyo ku mutwe wa Efurayimu, biramubabaza, aterura ukuboko kwa se ngo agukure ku mutwe wa Efurayimu agushyire ku wa Manase. 18, Yosefu abwira se ati ntugire utyo data, uyu niwe mfura, abe ari we urambika ikiganza cyawe cy'iburyo ku mutwe. Se aranga ati ndabizi mwana wanjye, ndabizi, uwo nawe azahinduka ubwoko kandi nawe azakomera, ariko murumuna we azamurusha gukomera, urubyaro rwe ruzahinduka amoko menshi. 20, abasabira umugisha uwo munsi ati Abisirayeli bazaguhindure icyitegererezo iyo basabiranye umugisha bati Imana iguhindure nka Efurayimu na Manase. Abanza Efurayimu mbere ya Manase. 21, Isirayeli abwira Yosefu ati dore ngiye gupfa, ariko Imana izabana namwe, izabasubiza mu gihugu cya ba sekuruza banyu. 22, kandi nguhaye umugabane umwe uruta uwa bene so, uwo nanyagishije Abamori inkota yanjye n'umuheto wanjye. Iki cyari igice cya 48 cy'igitabo cy'Itangiriro. Mugire umunsi mwiza, reka dushyire imbere gukiranuka.